Kumurika inyambo byabereye ku gicumbi cy'umuco mu Rukari ni igikorwa kigira kabiri mu byabanjirije umunsi w'umuganura wizihizwa kuri uyu wa gatanu. Bamwe mu baturage bari muri ibi birori batangaza ko uyu muco ari mwiza. Abana bigishijwe kuvuga inka nabo basanga ari uruhare rwabo mu kuwukundisha abo bangana. Kuganura no ukuganura urukundo no ukuganura ibikorwa bakoze bagezeho. Uruhare rwanjye ndumva nzajya mbibwira abandi bana bagenzi banjye noneho tukawukuza. Murakoze. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'intara y'Amajyepfo Izabiriza Jeanne wari umushyitsi mukuru muri uyu muhango yashimiye ubuyobozi bw'igihugu mu kongera guha agaciro umunsi w'umuganura ugiye kwizihizwa ku nshuro ya 4 nyuma y'aho ugaruriwe. Yaboneyeho gusaba abanyarwanda kugira uruhare mu kumenya amateka yabo ndetse bakanitabira gusura ingoro zibumbatiye amateka y'u Rwanda. Agira ngo rero shimbire ubuyobozi bw'igihugu cyacu basubijeho uyu munsi w'umuganura kugira ngo abanyarwanda bicare batekereza aho bavuye, aho tugeze ndetse naho tugana. Reka tujye tugira umuco wo gukunda iby'iwacu, tuze dusuremize. Iyo umuntu asuremize nayo ni kimwe mu kintu cyo gukunda igihugu. Turavuga gahunda ya Umunyarwanda, tukavuga gahunda yo gukunda igihugu, ariko ntabwo wakunda igihugu utamenya ibiri. Agaruka kuri iki gikorwa, umuyobozi w'ikigo cy'igihugu cy'ingoro z'umurage w'u Rwanda Murisa Alphonse yagaragaje ko kumurika inyambo ari ikimenyetso cy'ubukungu bw'abanyarwanda n'ubwiza bw'inka. Ngo ni no guha agaciro kandi umunsi w'umuganura, aho mu ijambo rye yaboneyeho kugaragaza uruhare rw'inka z'inyambo mu gutuma abasura mu Rukari biyongera. Umuganura aho uhurira no kumurika inyambo. Rero inyambo iki tugaragariza n'umuco w'abanyarwanda, nigira inka munyarwanda, ni murorunkwere. Inyambo ni igisabo cy'amata. Inyambo ni ubukire. Umunsi w'umuganura ngo waje gukurwaho mu 1925 mu bihumbi 2010 nibwo wongeye kujya wizihizwa mu Rwanda. Insanganyamatsiko y'uyu munsi w'umuganura muri uyu mwaka iragira iti umuganura inkingi yo kwigira. Pacifique Emmanuel Nitegeka, Televiziyo y'u Rwanda mu karere ka Nyanza.